Murebe ukuntu ino keke isa neza cyane, ni keke irimo karoti, hanyuma tugiye gutegurana ino keke. Hano mfite karoti ebyiri ziringaniye. Keke ngiye gutegura ni keke y'abantu bane, ngiye gukoresha karoti ebyiri ziringaniye. Zino karoti ngiye kubanza kuzikata, hanyuma nimara kuzikata ndahita nzishyira muri kano kablender, noneho nzisye. Ushobora kuzirapa ubaye udafite kano kamashini gasya ibintu bisa n'ibikomeye. Tugiye kuzisya muri ino blender, hanyuma dukomeze n'ibindi. Kano kamashini ntabwo gasya karoti ngo ubone zirimo umutobe, karazisya gasa n'akaziheretura, mbese ziba zimeze nk'izirapye ku karape gafite utwinyo dutoya cyane. Murabona ukuntu zimeze. Hanyuma rero reka tuzishyire ku ruhande, hanyuma noneho niturangiza dutegure n'aya magi. Mfite amagi atatu, yose ngiye kuyashyira muri kano gasorori. Hanyuma niturangiza turashyiramo isukari ibiyiko bine, ibiyiko binini nibyo hano nakoresheje. Iyi ni isukari y'umweru ntabwo nakoresheje, ntabwo ari umunyu. Hanyuma iyi ni butter. Ushobora gukora keke irimo butter ushaka ko iza kuba irimo amavuta, cyangwa se ukaza kuyihorera ubaye utayifite, si ngombwa cyane gukoresha butter. Rero tugiye kuvanga ino sukari n'aya magi n'ino butter. Njye ndakoresha kano kamashini, karanyorohera cyane, kavanga vuba. Ubwo iyo utagafite uvanga bisanzwe ukoresheje ka gatozo dukoresha tuvanga amagi. Niba hano wari kuvanga wenda iminota 10, aha ngaha kano kamashini uravanga nibuze iminota 5. Ikindi iyo ushaka kuvanga udakoresheje akamashini, biba byiza iyo ubanje butter ukayishongesha kugira ngo bize kukorohera, kuko n'ubundi n'aha ngaha mu kuvanga n'akamashini ino butter yari ikonje cyane, birasa n'ibiri kundushya n'ubundi. Nanjye iyo mbimenya mba nabanje nkayishongesha. Nitumara kuvanga aya magi, isukari na butter, nanone ibi turabishyira ku ruhande, hanyuma duhite noneho dufata ifarini. Ifarini hano ni irobo, ubwo ni amagarama 250. Mbanje kuyiyungurura kubera ko hari igihe haba harimo utuntu tw'utubumbe, kubera wenda uba warayibitse ahantu hasa n'ahakonje. Ni byiza ko ubanza ukayishyira mu kayungururo kugira ngo utaza gusangamo utubumbe tukaza gutuma keke yawe itaza gusa neza cyangwa se ngo iryohe. Nitumara rero kuyungurura ino farini, turahita dushyiramo umusemburo, ubwo ni baking powder. Iyi baking powder ndashyiramo ikiyiko kimwe, hanyuma noneho nindangiza ndahita nkoresha akunyu gakeya. Akunyu aha ngaha navuga ko ari nka agace k'akayiko gatoya, ushyiramo akunyu gake, murabona ukuntu akunyu kangana. Hanyuma noneho niturangiza tuvange bino bintu byumye, hanyuma tuze kugaruka nanone dukomeze ibindi. Turahita rero dushyiramo rwa ruvange rw'amagi, ndetse ubwo ni ya magi na butter n'isukari twari twavanze. Hano turahita tubivanga n'iyi farini twavanze n'umusemburo n'akunyu gakeya. Hanyuma turahita twongeramo na za karoti, dukomeze tuvange. Gusa kano kantu ndi kuvangisha ndabona ari gatoya, ntabwo gakomeye, ngiye kugerageza nkahindure, ngiye gukoresha akamamiro, ndabona ariko kavanga neza. Noneho murabona ko kino gipondo gifashe, kandi igipondo cya keke kiba kigomba kuba cyoroshye. Hano ngiye gushyiramo amazi y'akazuyazi. Iyo ushyizemo amazi akonje ntabwo keke yawe ibyimba neza, cyangwa se hari n'igihe itanabyimba. Ni byiza ko ukoresha amazi y'akazuyazi. Hanyuma aha ngaha amazi nari nayasutse muri cya gisorori navanyemo rwa ruvange rw'amagi n'isukari na butter. Rero ni igikombe kimwe, ariko cyose ntabwo ndi bugikoreshe, ndimo ndagenda nsukamo duke dukeya kugeza ubwo ndi bubone igipondo cyanjye kitangiye kugenda cyoroha. Ubwo nzajya ngenda nsukamo duke dukeya noneho kugeza ndi bubone igipondo cyanjye cyoroshye. Aha ngaha rero naje kureba nsanga nakoresheje igice cy'igikombe, nicyo naje gusanga nakoresheje. Ubwo ibyo nakoresheje byose muraza kubireba muri description box cyangwa se no muri comment, naho ndaza kubashyiramo ibyo nakoresheje byose, ingano yabyo. Iyo uri gukora ino keke ya karoti, ni byiza ko wita ku bipimo, ni nayo mpamvu ndi kubabwira ngo muze kureba muri description box no muri comment, muze kureba ingano y'ibintu nakoresheje, kuko umutangizi hari igihe bikugora ukaba wakoresha karoti nyinshi cyane, keke yawe ntize gushya neza mo imbere, ukaza kubona ko byakubanye nabi. Ni byiza rero ko nabashishikariza kujya mureba video yose, mukakurikira ibyo mbabwira, bizajya bibafasha cyane namwe nimuzajya mujya gutegura nk'amafunguro mba naberetse. Aha ngaha rero niho tugiye gushyira keke yacu muri kano kamoule. Murabona ko igipondo cyacu cyoroshye, ntabwo cyoroshye cyane, muri kukibona uburyo kimeze, cyose turakimariramo aha ngaha. Kandi ikindi, iyo ugiye guteka mu ifuru ugomba kubanza ifuru ukayishyushya ikaba irimo umuriro kugira ngo bize kukorohera ko keke yawe iri buze gushya neza. Ni byiza guteka mu ifuru wabanje gucana mbere, wabanje gushyushya mbere. Ikindi, keke irabyimba murabizi, iyo ugiye kuyiteka uba ugomba kuyishyira mu kantu ukayishyiramo, ukaza gusiga aho iri buze kubyimbira. Iyo wujuje, urabyumva nawe, iyo itangiye kuzamuka ishobora kumeneka hasi kubera ko iri bubure aho kubyimbira. Uba ugomba gusiga espace y'ahantu keke yawe iri buze kubyimbira. Aha ngaha rero nanone wamara kuyishyiramo aha, ugasa n'ucugusa gutya kugira ngo keke yawe iringanire neza, hataza kuzamo ibintu by'ibyobo. Rero tugiye kuyiteka mu ifuru twabanje gushyushya nk'uko nabibabwiye ko ari byiza kubanza ugashyushya ifuru. Aha ngaha rwose ngiye kuyiteka iminota myinshi kubera ko ndashaka ko keke yanjye iri buze gushya neza yitonze. Ndayiteka iminota 90, ubwo ni isaha n'igice, kuri dogere Celsius 170. Murumva ko nta muriro mwinshi urimo, ni umuriro mukeya. Ngiyi ya keke yacu nyuma ya minota yose myinshi nayitetse, kuko nashakaga ko ishya buhoro gake gakeya. Hanyuma tujye kuyireka ibanze ikonje, ariko njye nayitetse nijoro burije cyane, ngiye kuryama, ni ukuri ntabwo narindira ko iza guhora cyane. Muraza kubona ko mo imbere yari itarahora cyane, yasaga nkaho mo imbere igishyushye. Rero keke yanjye ngiyi ukuntu imeze, ngiye kuyikata hanyuma murebe ukuntu isa neza. Ni keke ikozwe muri karoti, abana barazikunda zino keke, kandi abana benshi ntibakunda kurya imboga. Wajya ubatekera imboga mu dukeke nk'uku nguku, nabyo ni byiza cyane. Mwakoze cyane kubana nanjye, ni ukuri tuzasubira ubutaha. Mwibuke gusangiza ino videwo abandi bantu muzi yagirira umumaro, gukora share nyine ubwo ngubwo, ndetse no gukora subscribe abantu mutarakora subscribe. Hanyuma rero ngiyi ya keke yanjye, murabonamo imbere irasa n'igishyushye, kuko abantu basanzwe bateka keke barabizi. Muri kubibona ukuntu imeze, uko iri bugende ihora iraza kugenda imera. Ngiye kuyibika ahantu itari buhure n'umwuka wo hanze kugira ngo itaza gukomera, hanyuma tuzayirya ejo mu gitondo. Bye bye, naho ubutaha.